birashoboka cyane ko ibintu bigiye kugaruka muri aka kanya kuri Warusco TV byakuzonze, byakwibasiye, cyangwa se ari mugenzi wawe waba ubiziho ugize amagingo aya ngaya byaranze gukira. Isepfu ni ibintu biba mu buzima busanzwe bwa buri munsi, bifata abana, abakuze ndetse n'ingeri zose muri rusange z'abantu. Isepfu rero irangwa no kuba igicamakoma cyangwa se bikunze kwita mu ndimi z'amahanga diafragma, kikanye inshuro zikurikiranye cyane kandi utabasha kugenzura no guhagarika. Ubusanzwe igicamakoma nicyo kiyobora uko duhumeka mu buzima bwa buri munsi. Iyo kikanye umwuka winjira mu bihaha naho cyakiyoroshya, umwuka ugasohoka mu bihaha. Umwuka mwiza winjira mu bihaha tuwuzi nka oxygen, naho umwuka wanduye usohoka mu bihaha cyangwa se muri usohoka ukunze kwitwa gaz carbonique. Iyo rero kukwikanya cyangwa se kwiyoroshya bikozwe mu buryo budasanzwe bitera gusepfura. Akantu kose ubusanzwe gatuma igicamakoma kikanya gatuma inzira ihuza umuhogo ndetse n'igihogohogo yifunga ku buryo butunguranye kandi bwihuse cyane. Ibyo kandi bitera gusohoka kw'ijwi tukunda kwita gusepfura, ijwi ridasanzwe ariryo jwi abantu benshi bakunze kuvuga cyangwa bumva bakaba ko umuntu ari gusepfura. Gusepfura biterwa n'iki? Byaje gute? Wabyirinda ute? Ibyo byose ni ibibazo ukunda kwibaza mu buzima busanzwe. Twabikusanyije twanabyigenje kugira ngo ubashe gusobanukirwa inkomoko y'isepfu, uburyo wayirwanya ndetse n'uburyo wayirindamo. Tubaye ikaze nk'ibisanzwe, muri kumwe na Karemera Patrick. Bye guys. Gusepfura. Gusepfura biterwa n'impamvu zigiye zitandukanye zigiye ziri kuri isi dutuye kandi zinanyuranye. Ikindi kandi burya ngo gusepfura n'igihe ushobora gusepfura ari ibintu byizanye, bigapfa kuhubirira ukumva utangiye gusepfura muri rya jwi abantu benshi bakunda kumva. Dore zimwe mu mpamvu zinyuranye zitera gusepfura, harimo kurya ibiryo byinshi. Hari umuntu usanga akenshi yarimo ararya cyangwa arimo afata ifunguro ntago yita kuba inda yahaze cyangwa se igifu cye cyahaze ndetse n'akanwa ke kahaze, akumva ashaka kurya agakomeza akarya, muri make akakora ibyo bakunda kwita gufutura. Ibi nabyo ni kimwe mu bintu byatema gusepfura mu buryo butunguranye utarumenyereye. Kurya ibirimo birimo ibirungo byinshi cyane cyane birimo urusenda ndetse n'ibindi bintu bigiye bitandukanye biryana cyangwa byokera. Anga usanga cyane cyane ibi bintu bijyanye n'ibirungo bikunda gukoreshwa no mu ngo zifite cyane mu Rwanda cyangwa se no hanze hose. Ugasanga niba atetse imboga arunzemo ibirungo bigiye bitandukanye, ibihumuza, ibiryoshya ndetse n'ibigira intungamubiri ku mubiri wacu bigahurira mu ndyo imwe ukabirya. Ibi nabyo byatuma isepfu igufata. Ikindi kandi burya ngo urusenda cyangwa se ibindi bintu bigiye bitandukanye byokera ku buzima bwawe mu kanwa, mu nda ndetse n'ahandi, burya nabyo byatera gusepfura. Nubona wari ibiryo biri mu rusenda cyangwa se ibiryo byokera cyangwa se ibiryo mwatetse imirongo byinshi ugatangira gusepfura, ntuzakeke ko ari indi mpamvu, ahubwo burya ngo n'ibi biryo birimo ibirungo bingana gutya bitera gusepfura. Kunywa inzoga
kunywa inzoga kimwe mu nabyo byatuma utangira gusepfura, ukumva rya jwi ukunda kumva nyine umuntu ari gusepfura cyangwa se nawe ubwawe iryo jwi rigatangira gusohoka byatewe n'inzoga uba wanyweye cyane. Ikindi kandi burya ngo cyagutera gusepfura kunywa ibintu birimo carbon dioxide cyangwa se ibyo bakunze kwita mu ndimi z'amahanga nk'isomo abantu benshi bakunda kwiga rya chemistry, ibyo bakunze kwita ngo CO2. Ibyo bintu birimo CO2 haba harimo Fanta, Coca-Cola, Sprite ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ibi byose binyobwa byose birimo ikinyabutabire bita ngo CO cyangwa se carbon dioxide, byose nabyo bintu byatuma utangira gusepfura mu buryo butunguranye utarumenyereye. Nuba wagiye mu guserukwa cyangwa se mu gusohoka cyangwa se waba wiri no mu rugo rwawe ukaba uri kunywa ka Fanta especially cyangwa se by'umwihariko Fanta ya Coca-Cola, Sprite, ukumva utangiye gusepfura, ntuzajye ko ari indi mpamvu. Burya ngo n'ibi binyobwa birimo ikinyabutari bita CO2 cyangwa se carbon dioxide mu isomo bikunze kwita chemistry cyangwa chimie nabyo byagutera gusepfura. Burya ngo kandi n'ibiryo bishyushye cyane cyangwa se bikonje cyane byagutera gusepfura. Uzakunda kumva kenshi kwa muganga bakunda kugira inama umubyeyi cyangwa se n'undi muntu wese kurya ibiryo bidakonje cyangwa se bishyushye cyane. Burya ntabwo ari byiza, nabyo byakubangamira byagutera gusepfura mu buryo ntaho utaho cyangwa butunguranye. Ugomba kwirinda rero kuba warya ibiryo bishyushye cyane cyangwa se bikonje cyane, nabyo byagutera gusepfura. Dukomeje ni ku kindi kintu gitera ko umuntu yasepfura mu buryo butunguranye atabizi cyangwa se ibintu bitera gusepfura. Burya ngo impinduka zitunguranye z'ubushyuhe mu kirere nabyo byatera umubiri wawe umuhogo mu kanwa, nabyo byatuma utangira gusepfura mu buryo nawe utaruzimo. Ikirere, ubushyuhe, niba ugiye muri klima wari usanzwe ubayeho mu gihugu cyangwa se mu gace gakunda kuba gakonje cyane ukerekera ahantu hakunze kuba hashyushye cyangwa se hashyuha muri rusange, hari ubushyuhe kuri kudogere irijuru cyane ikubye nawe wari uri, icyo kintu nacyo kishobora gutuma wagira ikibazo cyo gusepfura no gutabara ibiryo bishyushye cyangwa ibikonje cyangwa se mu ifanta, urusenda ndetse n'itukajye tuvuga ruguru. Burya ngo n'ikirere, ubushyuhe byagutera gusepfura. Burya ngo kandi kuba wamira umwuka mu gihe urimo guhekenya shikarete, burya ngo n'ibi bintu nabyo byagutera gusepfura. Bivuze ko mu gihe urimo urahekenya cyangwa se urimo urakanjakanja shikarete ukamira umwuka cyangwa se ukinjiza umwuka binyuze mu kanwa, ibi nabyo byagutera gusepfura ugatangira kumva rya jwi nyine namwe musanzwe mwumva ryo gusepfura, abantu bakubona akavuga ati yarwaye sepfu ari gusepfura. Kunywa itabi nacyo kirimo ibintu byagutera gusepfura utari ubizi cyangwa se bitunguranye. Itabi ntabwo ari ryiza ku buzima bwa muntu nk'ibisanzwe mu buzima busanzwe, si ibyo gusa kandi no ku cyapa kibiranga bandikaho itabi atari ryiza ku buzima bwa muntu ariko abantu bakanga bakarenga bakarinywa. Burya ngo naryo itabi ryatera umuntu gusepfura bitewe n'umwotsi cyangwa se kurikurura, uko waba winjiza umwuka mu kanwa cyangwa se umwotsi wo mu kanwa, ibi nabyo bishobora kugera mu muhogo wawe bikaba byatere gusepfura. Ikindi kandi gitangaje, burya ngo kuva mu kinya umaze kubagwa cyangwa se nyuma yo kubagwa nabyo byagutera isepfu.
Ibi bintu bizi cyane cyane abantu bagiye bagira ibibazo byo kubagwa. Ababyeyi bakabagwa mu nyuma yo kubyara. Abantu bagize ibibazo bigiye bitandukanye bibatera kubagwa. Baga ubuhamya bakubwiye ko burya nka 90% nyuma y'uko bamaze kubagwa batwari sepfu cyangwa se ubasanga bari gusepfura. Ikindi kandi burya ngo cyagutera isepfu kuba hari imiti igiye itandukanye ukoresha cyane cyane ivura indwara zo mu mutwe. Ibi nabyo byagutera gusepfura cyangwa se indwara isepfu. Kwikanga cyangwa se kugira stress. Ibi kandi bikunda gufasha gufata ba bantu usanga bamukanze cyangwa se yakumva ikintu gituma umutima ukuka agatangira gusepfura ukumva arimo arasepfura bitewe nuko mukanze cyangwa se yumva inkuru y'incamugongo. Si ibyo gusa kandi burya ngo no kugira stress wa muntu uzasanga afite ibintu byinshi byo bimutera gutekereza, guhangayika ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye burya nabyo byagutera isepfu. Ikindi cya nyuma burya ngo cyagutera kuba warwara isepfu cyangwa se gusepfura, kuba hari akavungukira k'ibiryo kayobeye mu nzira y'umwuka. Muri make hari ukuntu usanga umuntu ariye agashyimbo cyangwa se n'akandi kavungukira kakanyura mu nzira zitari za nyazo cyangwa se kagomba kunyuramo kakayobera mu nzira y'umwuka cyangwa se mu nzira ishinzwe kwinjiza umwuka cyangwa se kuwusohora. Ibi nabyo byagutera isepfu. Gusa kugira isepfu imara igihe kinini cyane bishobora guterwa n'izindi mpamvu zigiye zinyuranye cyangwa zitandukanye zituma hari impinduka iba ku mikorere y'igica makoma cyawe cyangwa se ibyo bakunze kwita diaphragm mu ndimi z'amahanga. Nk'uko twe twagiye muri introduction yacu haruguru twabwiye ko turagaruka n'uburyo wavura isepfu nyuma y'uko tumaze kumenya uburyo isepfu itera, dore uburyo bwiza wayivuramo, uburyo bwiza wayirindamo. Burya ngo kugerageza guhumekera mu kintu gifunze cyane nk'ishashi cyangwa nka embalaje, burya ngo ibi nabyo byagufasha mu gihe uri guhumekera mu kintu gifunze cyane. Ishashi cyangwa embalaje byagufasha kurwanya isepfu cyangwa kuyikira. Rya kayiko k'isukari nyuma y'uko umaze kumva urwaye isepfu cyangwa utangiye gusepfura, byaba byiza ngo ufashe akayiko gatoya k'isukari ukakarya. Ibi bituma hari ikintu gihinduka kikagabanuka kugira indwara y'isepfu waba yagufashe. Ntabwo ukikarya itikira ku kanya, bitwara amasegonda, nyuma gakeya wumva kwa gusepfura ryajwi ritonye kugaruka. Ikindi kandi ku buryo ngo ufunga umwuka byibuze igihe kinini ubashije cyangwa se washobora byiza kuba wawufunga mu gihe kingana hejuru y'umunota umwe kugira ngo ubashe kwirinda kuba isepfu yakongera kugaruka. Ubashe gufunga umwuka wawe ufashe amazuru ugafunga umunwa ubundi ugakanura. Ibi bishobora byo kugufasha kuba wakirinda cyangwa se wavura isepfu. Ikindi abantu benshi bakunda guhurizaho cyane cyane mu Rwanda, kunywa ikirahure cy'amazi akonje cyane nabyo byagufasha kuba warwana cyangwa se wakirinda ukanivura indwara y'isepfu mu gihe yagufasha. Amazi akonje arafasha, afasha kwirukanka mu mubiri wawe hose bigafasha guhumeka, ibyo bikaba byatuma ya sepfu ibasha kugabanuka. Ikindi cya gatanu, fata ku isonga y'ururimi rwawe urukurure wasamye. Ibi nabyo byagufasha kuba warwanya wakivura iyi ndwara y'isepfu. Ndabisubiramo, fata isonga y'ururimi rwawe urukurure ubikore wasamye. Ibi bihita byirukanka vuba vuba bigahita bikiza iyi ndwara y'isepfu. Ingiza ikiyiko mu muhogo maze ufashe aho urisha, noneho ugikoze ku kamironko kawe
cyangwa se ya nyama iri hejuru mu muhogo. Ndabishyiramo kano kantu, inshi z'ikiyiko mu muhogo. Ufashe ahurisha cyangwa se ku mutwe wacyo. Maze kandi ugikoze ku kamironko kawe cyangwa se kuri ya nyama ibiri hejuru cyane mu muhogo hagati. Icara usitamye amavi agera mu gatuza, ugume gutyo kugeza ukize. Gerageza guhumeka buhoro buhoro, witsa gake, ibi nabyo byagufasha gukira itsepfu. Sohora umwuka cyane kandi mwinshi, uwusunyika ndetse n'ingufu cyane. Gerageza mwabyumve ingahe nguko rero uburyo wakirinda ndetse n'igitera itsepfu abantu benshi bataba bazi. Abantu benshi barabibona ariko ntibasobanukirwa imva n'imvano biterwa n'iki, biva kuki, wabikize iki cyangwa se wabikoresha wifashishije iki kugira ngo bikire. Icyitonderwa, ibi byose byatanzwe haruguru cyangwa se bitagize icyo bitanga ukamara iminsi buri gisepfura, ni byiza cyane kuba wagana ku ishami rikwegereye ryo kwa muganga, ikigo nderabuzima, bakaba bagufasha ku buvuzi bwirenzeho cyangwa se bwisumbuyeho. Ibisanzwe muri kumwe nanjye Karime Patrick, mbagize byinshi biteye bitandukanye, ufite igitekerezo hari icyo wifuza ko twaza kugarukiraho, watwandikira. Ikindi kandi agato nibutsa kwa na subscribe kuri Horoscope TV kugira ngo ubashe kubana natwe mu biganiro tubagezeho umunsi ku wundi, twizeye neza ko binogera. Turabashimiye, ibi byiza.